yesereka twongere tubahe ikaze mu kiganiro igihe sipotirayiti aho kuri uyu munsi tuje kugaruka nabwo ku yindi ngingo irebana n'uko turi kugenda dupfundikira shampiyona y'uyu mwaka mu mupira w'amaguru nk'ibisanzwe rero ndi kumwe na mugenzi wanjye Eric tony tony umeze neza uramutse neza wuze ura umeze neza cyane ntazanze ndabona imvura we yakugezemo rwose amakoti uba uri nayo hasi hari igihe unahindura bitewe n'ikirere uko kimeze ubwo uku rundi ruhande kandi nabwo dufite jado dukuzearmutse nanone amaze igihe biro nizerekumeze nezaadbaye ngo kuzuba ngo ko mu ryadbayiwatuko hamese etuabona mubitabo toakipe yagiye kuhakorera amarokari ubu ni ku giti cyane tugenda izuba si izuba risa n'are yotanye ndinde muri buriya butaka ndisaba cyane muri uwo butaka ndisaba rwose ariko namwe ndabona muri aya mahoro tubahere turimo uragenda asaza urabibona nyine imyaka ntabwo yishira tunini kameze ngo ubu aba ari ibibazo nuko rero twebwe tumeze birumvikana ko tumeze neza cyane ubu ngubu rero mwa bagabo tuje kuganira kuri ku mfube niba nabyita ipfube cyangwa se kuri foropu nk'uko ijambo rikunzwe gukoreshwa mu mupira w'amaguru cyangwa se abakinnyi batatanze ibyo bari bitezweho cyangwa se batageze ku rwego abantu babatekerezagaho mu baranze iyi shampiyona ntabwo turi bujye muri benshi ahubwo turapanga ikipe ya cumi n'umwe uko ihagaze kuva mu izamu kugera imbere kuri ku baritaha aribyo tugiye kugarukaho muri iki kiganiro twihuse cyane duhereye mu izamu toni turahasanga umunyezamukipe yamusanze ni umunyagambiya wari waje bamwita umudujombe niba mbivuze neza yari yaje umudujobye yari yaje ari umunyezamu ukomeye warebaga kuri interineti ukamubona ukabona ko ari umwe mu banyezamu bikipe y'igihugu yagambiya yewe ni nawe mukinnyirukumbi abashije gukina igikombe cya afurika mu bakina muri iyi shampiyona ariko byarangiye nabo bita muhawe n'imana gadi amwicaje burundu ni umunyesamu nabwo waba watunguranye nk'uko wari ubivuze uyu mwaka w'imikino utangira yari umunyesamu abenshi bari bategereje kubona kumva ko musanze yasinyishije umunyesamu uvuye mu gikombe cy'afurika gamba iyo ariyo yakina igikombe cy'afurika cya bibiri na makumyabiri na rimwe cyabaye mu ntangiriro za bibiri na makumyabiri na kabiri kongera kubona umunyereza w'umuhungu ni gake cyane twari dutubonye umunyereza twajyaga tubona abakinnyi rimwe na rimwe nabwo navuga ngo abo hafi hano ni abarundi babaga bahamagwe mu ikipe y'igihugu yabo yagiye mu gikombe cya cy'afurika tukabona n'ibintu bidasanzwe rero ko twavuga ko yari yakoze idir nk'uko muri siporo ajyayo bivuga nzima ndetse n'uyu mwaka umunyereza murongera ahamagarwa mu ikipe y'igihugu ariko ahamagarwa navuga ngo wasanwe amaze gutakaza umwanya mu ikipe ya musanze ahubwo tubona muhawe na yogadi kugera ahamagarwa mu ikipe y'igihugu amavuba inshuro ebyiri jobe yakinnye imikino mike harimo ngira ngo nuwo musanzu yatsinzwemo na ape ni nuwo munsi abantu benshi bamutakarijeho amanota cyangwa se bamukuyeho icyizere ku gitego ape yatsinze mu minota ya nyuma mu mukino ibanza umusanzu iratsindwa n'umunyesi w'amugenda yibagiranwa gutyo biragoye uyu munsi umwumva mu ikipe y'igihugu kurutw'uwamwumva ko akina muri musanze kandi ari wahura buri munsi kumushyira mu bakinnyi navuga ngo batatanze ibyo bari biteze muri uyu mwaka w'imikino ye navuga ko yari abikwiye gusa wenda hari n'abandi banyezamuhabwo twakabaye tunareba navuga ngo baramuringaniga cyangwa se wenda birashoboka kuri bamwe harabo twavuga tuvuga ngo nibo bakabaye bajyamo hariba ntibeshye Duku, yu munyezamu nawe uremeanawajya na kurya uh, na kure yuko yari yitezwe zsanga urebye muri profile we na pave inza bafite profilinini mui shampiyoi y'rwanda ukurikieho baciye n'ibigo bagiye bagira mbereuko baza mu rwanda kugira profile ni kimwe ndetse nokwitwa neza n'ikindi ariko ko yaje muri musanze byarangie bubanza abaye nkuwa gatatu

ni isomo atakwiye gukuramo uretse wenda kuba byaranze ibyo ni forope byo nta muntu abigarukaho

mu gihe gito cyane cyane ari na mukuru ariko icyo cyaba ryari tweretse ikindi byanafashije kubona undi munyazamu w'ikipe y'igihugu ubungubu reba n'amahitamo umutoza ntanabwo abantu babyemera ariko kuba gade byaramuhaye amahirwe yo gukomera nkeka ko ikintu gade yakoze aricyo cyananiwe wenda abandi banyezamu bamwe na jean Pierre muri a n'abandi kwigira ku munyezamu ukomeye

barahita bamushyiramo we agahora azamuka bitumye ajya mu ikipe k'igihugu kugeza kuri uno munota ntagendutse wavuke no muneze wa wacane kuko mu muvahamagarwa niwe wenyine uhamagarwa akajyana n'ikintu wakenera hano imbere mu rwanda ubwo rero yaradutengushye niwe munyiza n’ubwo hari n'abandi benshi batangiye bitwara neza ariko urebye muri rusange nk'uyu warebona siporo ariko nawe buriya atamara ariko niyo ajya kusanya atamara burya rukuntu wavuga ati kubera ijana rino siporo gikombe siya kuyempa penalite arya siyo kuyempa penalite batwara cyangwa ikoma cya aranayite yego ubwo hari akantu bakumvushaka kukagendera ukavuga uti ntiyanahawe n'amahirwe cyane imikino ye yitwaye nabi aho rero abavuga bati rimwe na rimaceri zimwe na zimwe bari kumukinisha kitwara neza nk'uwabuze ko na mbere hari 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 igihe kirekire ariko kujya kugurirwaho umunyezamu niba umunyamahanga ati yayo haraho bona riyaje aramukinana arongera arigarukamo bamugura barangira undi munyazamu none nawe wa mbere ubu ngubu kabyo imindi yawe ugasanga nyine aho ngaho se aho ngaho yabindide ba ushobora no gusanga ari uwavuga uti kuki ubuyobozi bwabikoze gutya kuko nge ntabwo nari kubyumva aho kimwe bo bazana umunyegerezamuakaba ari umunyamahanga yari kuruta bakazana nk'umunyarwanda akakina ku n'undi wa imikino isigaye ya returu hanyuma bagatekereza niba batamara atazamuye urwego kuko atamara ruhane iyo guhabwa imikino nk'ine yayikinye neza nyuma ahubwo ababanza bagiye gukina n'ande bahita bongera bamwicaza babayongera gusubira inyuma kuko nk'uko byanabaye ikibazo banza igihe bagenda bajya muri uganda bagatinda nyuma y'ibiruhuko n'ibwo habaye isaga kuko imbere yaho harimo ikina ntitwarane neza ubuvuga ati ''tita mariya abantu bamushidikanya aho mwese musaba imbabazi'' ariko nyuma kiriya gike ibiruhuko banze bwore siporo nkurikumukaraba wenda kora disipurine ariko ntabwo gusura ibyo expecitation nawe afitweho nubwo wenda atari izina rikomeye kuba yaraguzwe ari umunyesamu wa mbere yakazanirwaho abandi babiri bonaerere mwe akamukina inana n'uyunguyu ndi yakawamukina inana ubwo ubwabyo babyibazaho nkurikumukaraba kuri polisi imaze gutsindagutegwa mirongo itatu nari nawe ifite umunyesamu nawe yanezere mu ikipe y'igihugu ariko we ntabwo wavuga ko ari ku rwego ubwabo ngaho ubyibura warakina eee byibura we niba nawe byibuze wenda nicyo kibuga akijyamo wenda ubwo tugiye kuri bamyugariro kuri kabiri twahashyize mu banamake wa polisiyesi uri mu mwaka wa nyuma nawe wari wagize umwaka wa mbere mwiza ubona ko agerageza gukina ariko uyu nguyu byaranze ndetse bikubitiraho yuko n'umwana bita shami karuno nawe byarangiye amwicaje ubona ko rwose mu na marike nawe uyu mwaka bitagenze neza kuri gatatu ku rundi ruhande rw'ibumoso inyuma twashyize ijuru uruheri w'ikipe ya leyo siporo mu mutima wa defanse hari ndizeye samweri wa polisefuse ndetse na na ndayishimiye tsiyeli wa ayesi kigali bu bakinnyi urebye bose umuntu yabarebera kuri sezo zari zabanje nka marike mpubana nk'ikintu cyamubayeho ageze muri polisi kuko ava muri gasogi ari umukinnyi yari hejuru cyane cyane kandi akiri na mutoya utavuga wenda ngo imyaka yari ijyanye ubona ko hari icyerekezo cyiza cy'umupira w'amaguru w’u rwanda ngo kujya kubona nimero kabiri ushobora guca n'ingingo afite ntombo arenga wabuze umucari kugeza n'uyu munsi umuntu avuga ati ni umwana ari agiye no kau ikipe itari igitutucyane iye muoyo ziza m osajya mu makipe wenu atwara ibikombe ariko iyo biranga hari amakuru menshi agiye avugwa ngo

ntabwo waba muri kasongi ngo ujye muri polisi bumve ngo izina ryandemeranye ndemeranye wenda kuko hari n'iryo mu ikipe izina rikakuremerana rwose bigiye bihomba ku makipe rero ni ikibazo kuri make nkubana ubwo ugenjije n'imyaka yabanje hanyuma hagana ijuru nawe ni umukinnyi urabatangiye neza mu ikipe y'igihugu arakandagiramo ariko murino minsi uko imyaka yashize iminsi ni kinonona ko yagendaga igendanye niko kuko bugira ngo agendagamo umwanya ukinanabona ko arimo arazamuka kuba ubugingo atangiye kuri aritwaegakwye mwanya ariho baravuga ko yabaye vube rwose ariko ahise ayisamucaho cyane bigaragara cyane nubwo wenda baba nabandi bakinye batandukanye bakina inyuma

areka uyu mwaka sinzi ko yaza no muri batanu wa mbere cyangwa ba bine nk'iyo kaboko bihita binagirana n'imvune yagize mu mpera z'umwaka ushizeho imikino kuko kuva mu kwa kane ntabwo yigeze yongera gukina aho agarukiye aracyize kurusha amuhindurira umwanya kuko n'ubundi yaragarutse abanza kumushyira kuri gatatu urabona ntabwo ashobora kugisagisitira ureba urangije gufatisha ibintu amakosa ye yakoraga yarahinduye cyane cyane ibijyanye n'ubwugarize ahita avuga ati rero nk'umukinnyi ufite izina ryiza kubone n'umukinnyi ufite impano buriya n’ingufu. fate gatumushakiri umwanya ariko nabyo ntagokweza kg biafitingamo ari mm. uh, yo mpamvu nkaganiijuru we um, kuko wenda nk'icyo kibazo c'imvue ntago yagize nk'iya claude bavuga uh, rwose ko kuri gatatu yasubiye inyuma kabisa uh, mugugarizwa hagati birumvikae na samweli we

nyuma yaje kugira ibibazo yagiye mu bihano ubwo nawe yagiye yikururira umuntu yavuga mu mubahumbuye polisi cyane mu bwugarizi niyo mpamvu nanatunga impamvu polisi itagura inyunguriro byanayikozeho muri iri returo itagura inyunguriro rwose sinzi impamvu itabitekereje kuko aho kugura pita n'umukinnyi mwiza n'ubwo yagize ibyago akavunika ariko urebye porofayile polisi yari ikeneye nta kuyabara inge ntabwo nayo kugura mwataka tizemye ubugariro ko yari ifite abakinnyi b'inyuma rwose batari kureba ko bakompetira igikombe kandi yari ifite amahirwe phasaro irangira kuko ubona ko nk'ubu ngubu mu bisubizo mashami ajya agira arimo guhengeka abaziranye akaba aribo basubira inyuma kujya ngo umukinnyi cyane ubwo nukindi ni uko wari uvuze kurinda shimiyetiye nk'umukinnyi wari wagize umwaka mwiza muri polisi muri kiyovu siporo muri ko ashobora kujya muri polisi avuga ko ashobora kujya muri apele riyo siporo naho birara birahura kubona selegisiyo z'amavuriro ahamagarwa mu ikipe y'igihugu urabi ari mu ikipe y'igihugu yagiye muri maroc gukina imikino yagishuti ku bwa karere ariko uyu munsi ukabona ni muri aya avuga ngo bitameze neza cyane hari umwana wa sigali nawe yazamuye akajya akinana na bishira ubona ko nawe kabisa umwanya byageze ubiranga usibye nk’ubu ng’ubu ku bwagibukasi nibwo ubona atangiye kuza na esi gari muri rusange itangiye kugenda izanzamuka mu kamuga keya ariko ubona ko kabisa urebye tsiyeru wo muri kiyovu na tsiyeru wo muri esi gari ni abantu batandukanye pe ni abantu batandukanye cyane hanyuma dukomeje mu kibuga hagati hari Aruna arunamusamajariwa wa leyo siporo hakaba nsimimana tharcisse wa gorira ndetse na yusefu rabo wa wari siporo ntekereza ko majari wawe abantu benshi hano ho twakemeranye kuko mu mikino mike nk'itanu ibanza ya champagne yakinnye na deribe ndumva ari superi couple ndumva ari superi couple nabwo yari yakinnye abantu bose uri hagati umukinnyi n'uyu

tembera ko yavunitse nicyo kibazo ubundi niho binakomere kuko umukinnyi ashobora no kugira agisida akavunika shampiyona igitangirana bitamuturutseho ariko nsiporo bivuga ko yamubuze ubwo ni ukuvuga ngo niba icyo yazanye bataragikoze tutaramahita ajya mu bakinnyi batengushye cyane cyane nk'iyari izina rikomeye ni n'umukinnyi mwiza nk'uko akwereka umwanya we wundi mu rwanda mu gihe ntaho umurusha ntihaze kuba ari mu rwanda mu rugo bakina mu rwanda ariko kuba tutarabonye nyine iyo mpano kuko nta mpano nziza yicaye ku ahantu ibikiye nkaya atari ahantu h'umuntu yatabye igaragara nyine abantu bakayibona hanyuma hano na tarisisi ntabwo byavugaga urebye sezo zari zabanje nshima hano tarisisi wagurira ati uyu nguyu yarajya muri muri aperi bivuga yuko banamugeretse ngo miliyoni za mirongo ine z'ingahe nyinshi cyane ngo rerekanga kumutanga ubu nanabatsi niwo ariko we noneho we asigaye ni umusimbu umfuritire kabisa ubona ko yamaze kwiyakira hagati harimo abana bita bayirakoze darisi aho ngaho muri gorira bakinana na simewo n'abandi ubona ko tarisisi we n'iyo agiyemo azi asimbuye cyangwa na macu karangira atajye kandagiyemo naho ngaho ubona nyine ko habayemo navuga ngo ni ugusubira inyuma kuko niba sime we bwe amaze guhamagara inshuro ebyiri nubwo nta mukino n'umwe baramwitabazamo muri risite ya nyuma ariko ubona ko undi yarakomeje undi arasigara ni icyuho cyangwa se nanone ni igihombo gorira yagize

ahoanzieigukomeza ugukomeza noneho ikipe ugarutse muri shampiyonat no mu no, no, ikipe byose mm. nguni zose urazizi noneho kuri biki ari yagaragaje Yaga akinana na wonana abatu ati byibuze noneho kuri ubu ngubu ashobora noneho kubaje guca imaka niba ariko ntabivuga ngo uko bari vuga agenda usibye yanagiye abantu batavuga ngo ni ukubera ubushobozi bavuze ko ari ugushwana n'ikipe kuko aribyo atishimiye ukuntu yafatwaga hano ariko batubona ko araje igaragaza yerekana impano yewe nyaya wayisefu tuzi wari uhatiriye usefu nshinga n'ibyatsi ariko yaraje biranga burundu nshinga ko ari nawe urebye mu bantu esperance yari afite kuko yabakwiye ikipe no kuri shampiyona n'ukuntu yari yitezwe niba atengushije kurusha abandi bose naba n’abandi wenda Mm. Ha ueda, kulibaru, izamo, hari urwego umuntu yabapimiraga ariko yaratengushe cyane hanyuma wedadusoree kuri barutahzamu hari apam bemr asongwe wa apl ku ruhande rumwe urundi hario ndikumana dani nawe na wape noneho imbere akaba hariho obita sumairamoro w'ikipe ya polisi ennyemeeye kuri uyu moro umwak ushize we warimlbt mursesineiiteg cuminakimweiitego cumi na kimwe muri champiyona ariko muri champiyona gusa ariwe mperi biteri amakipara mu urabyibuka za ruyonsiporo nazo zarakomanze ubu ndabyibuka umu ajenti we nawe bitakunda birangira byabaye ngombwa ko bagenda banazamura ibiciro kugira ngo bihagereho ikipe imwe cyane birangira agiye muri polisi ariko isi mahiramoro ubungubu noneho nta n'ibitego bitanu ngahafite yaranicaye noneho kubanzamo niyo nkuru kubanza mu kibuga niyo nkuru kuruta kubaho ubwo atakira nyuma yaho byabonye ko byanaze bakongeraho na pita hazamo na pita guruva urahanira aho byakomeye uhita ubona ko harimo ikibazo ariko njye yarambisha injya polisi nyuma yaho mu kubihangana amakinyi na kubiriya nakubiriya ya siporo kutihangana ari ukutihangana amakipe yacagira niba uguze umukinnyi

atangiye gutsinda ibitego imbere yo gitange wabaguze pita aho ngaho niwavuze ati reka none no, mm. turebe nka moro twaguze na muri etenseri mm. tubanze tumenye niba urwego rwe ruri hasi koko nabyo byashoboka ko rwaba ruri hasi tubishakisha niba ruri hasi tumusezerere tumu ariko twamuhaye umwanya cyangwa mm. se ni nyine twihangane kuko n'ubundi pimeze ubu pita hari ikintu wamamaraye we n'uwamuguzi pita nawe yaravunitse wenda yabaye igikombe cyane na ete ni umugishadide yaravunika polisi ahubwo n'ibibazo byayo by'imvune ubwo urambwira ko moro nkeka ko yapfuye hariya mu mutwe kuko yari yatangiye kuza yongeye bamuha icyizere bakamuha icyizere bakamuha tureture niba ugiye kuduheka tukareba niba moro washoboye cyangwa adashoboye ariko kuba atazi igitego na kimwe kandi ku mucyo mu mabebe bitera ibimugirapu byo birumvikana ariko nyenye nega ayo amakipe ni ingangakabari nka polisi kuri moro kubita aramuhaye icyizere ngo imureke akine yigaragaza amakipe yacu ntabwo ajya yihangana kandi aha none niba usanga ikipe yaguze umukinnyi agiririsha muri murandasi ndende umwaka wa mbere n'umwaka wa esiti byarangaye abantu bavuga ati miliyoni ijana zirahiye umwaka wa kabiri ahesha campions lege ari umwe mu bakinnyi beza ugasanga abakinnyi benshi byagiye byanga umwaka wa mbere ariko uwa kabiri ukabona urugeragara uko mu makipe bose wagenda ubabona bagiye baza abantu bakabatuka bakagira gute nk'uyu mw

wakira imikino yose tukaba tutari kubona indiferensi ari gukora muri polisi ariko byibura we yahawe uwo mwanya size irangi bavuga ati uno muntu utwara ntabwo tutagize ariko nka moro igihe yari umutwe we ntige ko iyo confidence yari afite yo kumva ko agiye gukina bikarangira

bamuri muri igihe asigari ibye mukura kevbeen nawe wamugane urebye rwavuze ngo yigaragaje cyane wa waper yaguze muri retur

wari umeze neza sinzi niba ibintu byamufasha kubera ko ubanza gukina kiri muri mukuru uramukura hari uwagerageza akaba we se zishize ku bwa bwakasa mu gace ariko nawe ubona ko kabisa muri polisi byanze muri aba abe rero twavuze twafashe badani na p p mwe nawe n'umwe muri ya porofere twavuze ntizari zitezwe buryo agira izina rikomeye yari umwana ukiri muto w'imyaka makumyabiri n'umwe yacu mu ikipe y'igihugu a

kubera n'ahantu bavuye n'uburyo nyine bari bitezweho n'imyaka yo noneho n'ibyo yari yagaragaje kuri superi kubera na superi ko ku bajya ku ntibari barakira ariko yari azi yatezweho byinshi aho ngo kingana n'ibyatsi abantu bavuga bati mbabumba niba umuvuge hari umwana ufite impano w'umuhungu wa mbere muri kano karere witwa apamu yaje kugira ibibazo nawe expecitation ntizabaye rwose yumvikane ijana ku ijana ubu n'ibyo yari ategerejweho ariko hakazamo ikibazo cy'umutoza utaramuhaye umwanya nawe yeza no kuvunika nawe njye kuba yapfuye mu mutwe ariko nabyo burya nabyo ni def umukinnyi agomba kuba ari foromatarama nk'iyo umutoza batakwemera ukaba ukora binjyemo yari ameze urabinjyemo ntabwo amushyira mu mfumwe kandi niyo aza kuba ari kimwe na pe ntabwo ari kumushyira mu mfubi kuko ni n'iminota ibiri yahabwaga yaraza akayikina neza agakomveka yaba ari make yahawe agakira neza agakomeza gukora imyitozo ntabwo ari bitandukanye nta pampu we umutoza nibyo koko byaragaraga ko yamukashije atamuhaye n'amahirwe yaka wabona no muri mu mato nziza agahita yongera akamwicaza ariko we byamukozeho mu mutwe biragaragara ku buryo niyo aje gukina ubona ko kinasa nk'aho atabicaka ari nk'umuntu nyine watakaje icyiza warangije guta confidence. ibyo nayo nidefuka umukinnyi kuko umukinnyi agomba kuba akumira iyo mato ku buryo ibintu byose uzahura nabyo uvuga uti nibyo birangomere ariko ndabyihangane reka ngo njye nabyo nzi icyo nshaka nkomeze nkira imbaraga mu gihe uriya mwana dane nawe Polisi, ubwo ikipe aga Burundi burundu rukinzo akaza guce polisi abantu bakamubona akamukunda akavuga ko ari n'umunyarwanda akaza muri ape nk'umunyamahanga nta mwanya yahawe ntabwo yigaragaje niyo ni fagitire nyinshi reka ko afite ari ngendi nka ape namutize nko mu ikipe nkamukura zitagira fureshi kandi zizigure developpe abana ku buryo amenyera amenyara na pinyarwanda niba afite impano tukazamujyaginga mu myaka nk'ibiriri imbere kuko nawe ndakeka atari yaba ntiyo hari ukuntu wabavuga ngo ntarashya urubuto nyine uba ruri aho ngaho rutarashye ntago arashya aracyari ubu aracyari muri ba bandi bo kugerageza iki kiba ari igihe cyo kugira ngo umuntu amugerageza ariko nawe kandi biragoye ibyo kwayo ahita abona umwanya kuko niba akina nk'umunyamahanga bijyanye n'umubare w'abanyamahanga batandatu bagomba kubanzamo muri aperi ubona ko biraza kugorana na napresha kuko umukino umwibauguhaye ntibigaragaza babirangie ntabo wahabwa amahirwe ya kabiri muri iyo kipee ifite nkiri nkirafite abakinyi benshi bo ku ni nibenshi muri apr ubwo nawe ubwo avuga ko yabaye gutyo yomamvaje muri nolist io ego ngaho rero ngiyo ikipe yaba y'imfube 11 rwose bishampiyona ubwo mu kiganiro gitaha nabwo tuzarebera hamwe abitwaye neza nabigaragaje bagomba guhabwa indabo zabo cyanek uwitwaye neza burya abashobora nokuba yabona kip cyainoauzsui mukiiroattiaio ita ugisangatsot aho na byinshi byegeranyo bitandukanye teka atandukanye n'ibindi bintu byinshi kabisa ni youtube channel nziza nayo wajyaho ukareba ariko niwibagirwe no gusoma amakuru atandukanye y'imikino ya politike ay'ubuzima n'ibindi bice byose by'isi bijye bitandukanye byose rabisanga kuri igihe admcom amakuru yizewe kandi meza cyane akugeraho aho uri hose reka twebwe tuzongere guhura ubutaha ibi byiza cyane